Aha mwiriwe neza, ndakeka ko muri amahoro. Shalom, maranata, good afternoon, good evening, bonjour, bonsoir, wasuzonshya urionshya mwese abankurikira ku mbuga zanjye nkoranyambaga, yaba ari Facebook, WhatsApp ndetse na TikTok, n'Icyeza TV kuri YouTube channel. Ndagarutse rero noneho, ubu tugiye kujya tubana ku bimera ndetse n'ibidukikije, tubibyaza umusaruro, tureba imiti, tureba akamaro k'iby'Imana yaduhaye. Nicyo kiganiro tugiye kureba. Mbese iby'Imana yaduhaye tubana dute, bidufitiye akahe kamaro? Nibyo tugiye kureba uyu munsi. Rero nkuzaniye icyo cyatsi urimo kureba aho ngaho haruguru. Icyo cyatsi nicyo bita stevia sweetener. Reka tugaruke mu kanya, tujye mu bisobanuro bya stevia sweetener n'akamaro ka stevia sweetener. Ntukureho ngo uscrollinge ugende, ahubwo tega amatwi. Wowe utari wakora subscribe, reka nkwibutse gukora subscribe kugira ngo tujye tubana mu biganiro bya buri munsi. Iyi stevia sweetener rero, nshuti zanjye, ni icyatsi gishya, icyatsi gifite isukari ikubye inshuro 300 isukari y'igisheke gisanzwe. Bivuga ngo aho washyira ibiro 3 by'isukari isanzwe, wahashyira ikiro 1 cy'isukari ya stevia. Ikintu cy'iyi sukari rero ya stevia, ntabwo igira icyo bita calorie, ni zero calorie. Bivuga ngo iyi sukari ya stevia ntishobora gutera diyabete, ahubwo ino sukari ya stevia ni isukari umuntu uwo ari we wese agomba kwisangamo kandi akayinywa. Iyi sukari ya stevia rero ishobora kuboneka mu buryo bw'amazi cyangwa ukayibona mu buryo bw'utunini. Iyi sukari ya stevia ni nziza cyane. Nakubwira ko iki cyatsi ari icyatsi cy'ingirakamaro, abakinyweyeho nibo babikubwira. Iki cyatsi cya stevia rero kiboneka hehe? Reka tugaruke mu kanya nkubwire aho ushobora gusanga iki icyatsi cya stevia. Ubundi inkomoko y'iyi stevia ituruka muri Amerika y'Epfo, muri Brezil, ikaba nk'uko nabikubwiye ifite icyo bita zero calorie, kandi ikaba ari isukari idashobora gutera diyabete habe na mba. Ni isukari wanywa wisanzuye, kandi ni isukari iryoshye cyane kurenza isukari y'ibisheke. Iki cyatsi ni icyatsi bwatsi, ufata utubabi twacyo tuvamo iyo sukari bita stevia. Urakibona ukuntu kimeze, ukitegereje neza wagira ngo neza ni ikibabi cy'umwenya, ariko kino kibabi bacyita stevia. Reka dukomere. Stevia, nk'uko impuguke zitubwira, stevia yangiza abasirikare batangiza umubiri, igabanya ibinure, kandi stevia igaha gahunda isirikira ry'amaraso, ivura diyabete, ivura umunaniro ukabije. Ikindi ituma igogora rigenda neza. Ubwo ndavuga igifu cyacu, umuntu arya akavugarirwa, bityo bikamumerera nabi. Icyo gihe stevia, iyo wakoresheje stevia, bituma igogora rigenda neza. Stevia yongera imbaraga z'umubiri. Hari ukuntu umuntu ashobora kuba yicaye cyangwa agiye gukora akumva nta rubaraga afite. Stevia ni ukuvuga ngo yo imwongerera imbaraga z'umubiri. Stevia kandi nanone iha imbaraga abasirikare barinda umubiri. Bivuga ngo iyo umuntu akoresha stevia ntarwaragurika. Stevia rero, nk'uko urimo kubyumva, ni icyatsi cyiza Imana yashyizeho kugira ngo kitubere imiti kandi kijye gitunga ubuzima bwacu nk'uko bukeye n'uko bwije. Rero nk'uko tujya twirinda, ugasanga turabuza abana bacu gukoresha amasukari, cyangwa natwe ubwacu tukagira ibibazo by'uko dukoresha isukari tukaba twarwara diyabete, iyi stevia ni sugar substitute. Bivuga ngo isimbura isukari. Isukari iyi ngiyi y'ibisheke, kandi kuyikoresha nakubwiye yuko nta kibazo rwose uzirirwa ugira, ahubwo stevia izagufasha kugira ngo ushobore kubaho ubuzima buzira umuze. Ikindi, stevia ikaba ari umuti ku babaswe n'amatabi. Mu by'ukuri stevia igabanya nicotine cyangwa igabanya ubuvunderi mu mubiri. Wa muntu wanyweye itabi, itabi rikamubata, stevia igabanya nicotine, igabanya ubuvunderi. Bivuga ngo kwa kuntu umuntu arwara ibihaha yaranyweye itabi ryinshi, aragirwa inama yo gukoresha stevia. Iki cyatsi murimo kureba aha ngaha, murumva ko ari icyatsi cy'umuti ukomeye. Wowe utari wakora subscribe rero, ndagusabye kugira ngo ukore subscribe, kandi nawe utari wamfollowinga kuri TikTok, followinga kuri Mbarushimana Eric, maze tujye tubana mu biganiro bya buri munsi dukoresha ibimera byacu ndetse n'ibidukikije. Ndagira ngo aha ngaha ushobora kuba wahungukira ubwenge ndetse ugakoresha imiti Imana yaduhaye, ugakoresha ibidukikije bitazakugiraho ingaruka. Murakoze.